Iyi n'indi nkuru iteye agahinda, n'indi nkuru urubyiruko rukomeje kuba rwashira rwiyahuye bitewe n'abababeshya urukundo kandi batabakunda, nyuma bikaza kurangira abasore benshi cyane bisanze mu mugozi. Uyu nawe niko byamugendekeye ubwo yaje kuba yakisanga mu mugozi yiyahuye bitewe n'umukobwa bakundanaga. Ababyeyi amarira ni yose, ababyeyi baratabaza cyane. Uyu ni umusore wo mu karere ka Gatsibo uri hagati y'imyaka 20 ndetse n'imyaka 30, aho bamusanze yimanitse mu gisenge. Uyu ni se wabo urimo urabisobanura neza ubwo abanyamakuru twamutungaga mikorofone yatubwiye ko yabyutse mu gitondo nk'uko byari bisanzwe, nyuma akaza kuba yasangwa umuhungu we cyangwa se uwo abereye se wabo yimanitse mu mugozi, dore ko bamusanganye umugozi muremure cyane. Ubwo umugozi babanje kumusangana umugozi w'ikirere. Amarira ni yose ku babyeyi barimo baratabariza urubyiruko, kuko urubyiruko rugiye kudushiraho rwiyahura, dore yuko muri iki gihe nta rukundo rukibaho, ahubwo hariho amafaranga ndetse n'urukundo rwo kubeshyanya. Uyu musore yasize yanditse ibaruwa arimo avuga cyangwa se asa nk'ugira inama urubyiruko, arubwira ati mwirinde kwishora mu bintu by'inkundo, dore ko inkundo z'iyi minsi zirimo ibintu by'amayobera cyane cyane ku bakobwa, dore yuko hari abakobwa benshi cyane abagenda bahererekanya abasore, ariko nyuma y'ibyo byose bakaza kuba byarangira ikigaragara nk'abo bana b'abakobwa babeshye abahungu. Ariko gusa icyo si cyo dushatse kuvuga, dore ko hari n'indi nkuru iherutse kuba yagaragara hano muri aka karere ka Gatsibo, nayo y'umuntu wari wiyahuye. Iri ni ishyano ricitse ururondogoro, dore ababyeyi amabere yabashije kuba yakikora batonsa, barimo barasabira urubyiruko kugira ngo leta y'u Rwanda ibashe kuba yatabara urubyiruko, kuko bitabaye ibyo ngibyo urubyiruko ruraza kuba rwadushiraho rwose. Njye mwari muri kubana ni Dufite Imana Gilbert.